Turongeye turabasuhuje tubifuriza ikaze bakunzi bacu aho muherereye hose, yaba bari amajyaruguru, amajyepfo, iburasirazuba, iburengera bwaryo, twizere ko mumeze neza. Twageze muri wa mwanya wacu wa akira perime. Ubu uyu munsi tugiye kurebera hamwe amasomo umunyeshuri ugiye ku kibuga bwa mbere yiga agatahana ibintu, uburyo bakingura imodoka, uburyo bashyiramo vitensi, uburyo utunganya intebe, uburyo wambara sentire, za bintu by'ibanze ugomba kumenya. Tukareberana hamwe n'ukuntu umuntu ahaguruka, iyo ugiye guhaguruka ubigenza ute. Rero uyu munsi twasuye mwarimu, reka tumuhe umwanya atwibwire, anatubwira aho akorera, yego agire n'andi makuru aduhereza ku byo navuze tugiye kurebera hamwe. Tubaye ikaze muri studio zacu, twimuriye ku kibuga cyacu. Yego, turabashimiye mu buryo bwo kutugana. Yego, namwe mudukurikiye turabasuhuje, twishimiye kubana namwe. Yego, amazina yanjye ni Biziyaremye Samuel. Biziyaremye Samuel. Yego, tukaba dukorera hano ku Gisozi kuri Brush ya Welcome. Imodoka dukoresha kuri Maranatha Driving School, cyane Umwami Yesu nazi. Umwami Yesu nazi. Yego, na perime yacu tuyita na perime rwose yo muje murayicyura. Yego, yego. Ambere na mbere tubaye ikaze, ni karibu. Perime turazitanga ku bwishi kandi kwiga tukabitaho 100% uko bihagije, uko bikwiye. Ni karibu rero muze twige imodoka. Ni karibu muze twige imodoka. Yego, by'umwihariko nka teacher Samuel Biziyaremye, ni ikihe kintu cy'umwihariko uvuze ngo ugiye kwigira ku wundi mwarimu utabona? Ni akahe kantu k'umwihariko nawe wiyiziho? Kutarangarana abanyeshuri, gukurikirana abanyeshuri uko bikwiriye, ukabaha ubumenyi bakeneye. Kutarangarana umunyeshuri? Yego. Ubwo bishatse kuvuga ngo nimba ndi umunyeshuri wawe nanditse mu gitabo cy'abanyeshuri bawe, yego, follow up urayikora, unkurikirane ese yageze aha kugeza ubwo ubonye perime. Kugeza ubwo ubonye perime. Iyo amaze kuyibona uba wamucukije? Ntabwo mwe namucukije, gusa bitewe n'ukuntu tuba twarabanye tugenda twubaka umubano utandukanye, birakomeza n'ubu tukaba ubucuti, kuko nakayica abanyeshuri bigisha, nawe ujya kumva ngo undi munyeshuri ataramamagaye ni kanaka umpaye nimero yawe, numva ko umunyeshuri tuba twarabanye neza. Muba mwarabanye neza, yarangiza nawe akagira ishyaka yavuga ngo umuntu twabanye neza se gute nabona kanaka agiye kwiga imodoka se mumurangire? Gute nabona inshuti yanjye igiye gupfira mu maboko y'abandi kandi njyewe hari uwangoroye wanyigishije neza akanankurikirana? Ubwo ni bwo buryo abanyeshuri bagenda babwirabwirana, ugasanga umuntu avuye ku munyeshuri umwe ageze ku 10, ageze kuri 20, kandi bose bakiga bagatsinda. What are you waiting for? Utegereje iki kutaza kwiga ngo ubone perime yawe? Utunge yawe bro, utunge yawe mama, utunge yawe mushiki wanjye. Nta bintu byo kuvuga ngo ubuse ngo ko umushoferi yasize ngo ndajya mu kazi gute. Nawe uvuga ati okay, muyikate. Yego, nimero zanyu za telefone? Nimero yanjye ni 078. Yego, 36 35 35 35 683. Yego. Yego, wakongera ukarangira neza ahantu ukorera abantu bakubonye bwa mbere? Dukorera ku Gisozi, ubaye turutse mu nce zo mu mujyi cyangwa ku Kinamba, nyaruguru ya Yerika. Yego, ubaye turutse mu nce zo mu Gakinjiro cyangwa ku Kagugu, yego, y'umurenge wa Gisozi. Dukorera hahoze hitwa ku kibanza cya muzehe cyangwa perezida, basigaye ari ikigo cya SOS. Ku kigo cya SOS. Yego. Yego, reka turebere hamwe biriya twari tuvuze tugiye kureba. Harya umunyeshuri wa mbere ubundi iyo yaje kwiga ni ibihe bintu atahana? Uhita ubivuga nka mwarimu, duhite tugenda tunabibone ubundi, and then uhamagare uze ku kibuga wige. Umunyeshuri wa mbere uje ku kibuga atahana ubumenyi bwa fondasiyo izamusunika iminsi yose azaba atwaye imodoka muri iki gihugu cy'u Rwanda ndetse no hanze yaho, kuba azabasha gusohoka u Rwanda. Yego, agomba gucyura amakuru, ibyo dusetinga intebe, byambara sentire, ibyo ibinyoteri bikora cyangwa indangacyerekezo, ibyo imvura iguye sugarasi zikora, icyo vora imara, akamaro kayo. Tukajya kuri feriyamu. Feriyamu ni iki? Feriyamu ikora ite? Tukajya kuri revue de vitesse. Revue de vitesse ni iki? Ikora ite? Ikoreshwa iki? Ikora mu gihe kihe? Tukajya ku bijyanye n'amaguru, ambriyage, feri, agaserarateri se bikora gute? Bitandukanira he? Ikora iki?
ukareba amaretariyeri yo ku mpande se akamaro kayo ni iki, abantu bazi ko ari uturahure bireberamo kuko ntabwo ari uturahure bireberamo, ureba ko wasokoje. Buri kantu kose ko mu modoka gafite miruwari gafite gasobanuye n'akamaro kako. Akara k'imbere mu modoka hejuru ntabwo ari ako kwireberamo, kareba inyuma ni retariyeri, kareba inyuma. Utu two ku mpande tudufasha nabwo kureba inyuma cyangwa kureba ibumoso ugiye gukata, nta muntu se nkatanye, nta muntu se mbangamiye, niba akamaro kazo. Ibyo bintu byose ko numvisha ari byinshi. Yego. Umunyeshuri ku munsi wa mbere ataha buri kimwe akizeho? Ntabwo umunyeshuri tumubwira tumuhata, turamuganiriza. Buriya muntu umwarimu wa kera waguze ubwenge akakwigisha akuririmbira, wataha rwose nawe ugize akaririmbo ukumva ko nyine byoroshye, ukajya wumva ngo urimo guteranya harimo imibiri kabiri, ukumva ari akaririmbo nyine wajya mu ukajya n'ubundi ugasanga arashite ikintu byaraje. Umunyeshuri rero tujya tubibwira gake gake akagenda abimenya. Yego. Don't miss rero twagiye muri pratique turebe bikorwa bite. Yego man bro, ariko wowe ubu byaroroshye. Harya ubundi umuntu yakwiga mu gihe kingana iki akaba afite permis? Bivanze no gushaka provisoire ubwo no kwiga amategeko y'umuhanda bikombine yabibona mu gihe kingana iki? Bikombine provisoire ashaka kubona mu gihe kingana n'ibyumweru 2. Perime mu gihe kingana n'ukwezi abayibonye. Yego. Ubwo kwezi n'igice ukaba ufite perime yawe? Uri muramutse aje nta provisoire twamugishyira ku ishuri, dufite ishuri ryigisha. Muri Maranatha turabyigisha, muri Rikamu turabyigisha. Twigisha amategeko y'umuhanda, twigisha perime, pratique na teori gutwara. Muri kategori zingahe? Twigisha kuri kategori 5. Yego. Ubwo ni izihe? Twigisha kategori B, twigisha kategori A, F na D nazo turazigisha. Ese hakaza na B1 ya automatique nayo turayigisha, na C nayo turayigisha. Kuko numva zishobora kuba zirenze zirarenze kuko bazanyeho BAT ari ya automatique. Mbere ntabwo muri systeme twayigiraga, habagamo manuel, ariko nayo dusigaye tuyigisha. Yego, reka rero tubabwira ati nimucikanwe muze twirebere ibintu umunyeshuri agomba gutaha amenye ageze ku kibuga bwa mbere. Yego. Don't miss. Ubundi umunyeshuri ugeze ku kibuga ku munsi wa mbere, ni ubuhe bumenyi atahana? Agomba gutahana ubumenyi buhagije buzamufasha mu minsi 30 tuzabana y'ukwezi yagenwe ko abanyeshuri biga, mbese bacyura akabano kazamusindagiza muri iyo minsi yose. Yego. Wabivuga nko muri teori mu magambo make ubundi tugahita tuza tubireba muri pratique? Ntacyo byaba bitwaye. Yego. Mbere na mbere umunyeshuri yinjira mu modoka, tunganya intebe, kambara sentire. Nyuma gutunganya intebe tugakurikirira ku kijyanye no kwatsa imodoka. Yego. Tukatsa imodoka, dushyiramo fitensi ya mbere kuko niyo iryo somo rya mbere niho rihera, imodoka yasiparitsera muri fitensi ya mbere. Nyuma gushyiramo fitensi ya mbere tukamenya amburiyage ikoreshwa na feri na accelerateri ariwo muriro, uburyo bikoramo. Tata muri make tubimweretse uko bikora. Dukurikijeho ngo kwangaja vitesse no guhaguruka. Cyo guhaguruka. Yego, ku munyeshuri ejo bwa mbere. Hano ubona raviyo izenguruka, tuyita pemono. Cyangwa mu kinyarwanda tuyita mu busa, hano hatarimo ikintu. Ikora hano igakora na hano, abari mu busa. Vitesse ya mbere rero hano ku munyeshuri uje kwiga bwa mbere, vitesse ya mbere arakurura akiyegereza ku itako akazamura, akandagiye ari kamburiyage. Yego. Ubwo yagiyemo ugahita urekura, bayita vola. Indangacyerekezo. Bayita vola, idufasha mu buryo bwo kuyobora straight cyangwa ibumoso cyangwa iburyo, no kujya imbere imodoka iringaniye. Ubwo twashyizemo vitesse ya mbere, harya ngo uriyegereza ukazamura imbere. Yego. Ongera uyikuremo. Ubu iyo ukuyemo umanura gatoya. Ubwo yasubiye mu busa muri pemono. Yego. Umuntu wa muntu ushaka kumenya imodoka
iyo ugiye gushyiramo vitensi ya mbere ukandagira amburiyaje ugafata na feri ukumva ko imodoka iri puwemoro ikora ku mpande zose iri mu busa warangiza ugakurura ukiyegereza ukazamura imbere ukarekura ukajya kuri vora mu bintu mwumvisemo hari ukujyana inyuma mwumvisemo nabyo turabibigisha birahari. Yego, ariko ndi kushaka kuvuga ku ya mbere. Yego. Hari umugabo ejo bundi yaravuze ngo amategeko n'amabwiriza birakurikizwa. Ngo kandi ngo hinti cyangwa se ikintu cyagufasha gutsinda ikizami ni ugukurikira ibyo mwarimu yakubwiye. Yego, niyo mvisha mwarimu ibyo yakubwiye ni fondasiyo nziza igufasha kubaka ibintu bifatika. Twageze kuri vora. Iyo umaze gushyiramo vitensi ufata kuri vora ukagaruka kuri feriyamu. Uretse cya kintu feriyamu bayita feriyamu. Warangiza ugaterura ugakanda ukamanura ubwo yavuyemo tugasubira kuri vora n'amaboko yombi. Yego. Iyo mbonye se hari abantu batwarisha akaboko kamwe ntabwo byemewe ku munyeshuri, kereka abandi banyeshuri b'ahandi ntibabigisha. Ibyo ntabwo mbyigisha. Harya babyita kugira utera kuregeza. Ntabwo iwanjye rero byo kuregeza bibaho. Kuba ninasengeye ntabwo kuregeza iwanjye bibaho. Kuregeza ni ikosa polisi hano. N'umuyobozi w'ikinyabiziga ufite perime bamuhana kuko bishobora guteza impanuka. None ko hari igihe njya mbona ndi kugenda mu modoka nkabona shoferi nta nubwo yafashe kuri vora arimo no kwiganira kuma no mu mashyi. Hariya biba bimeze aba ari ikosa kuko byavamo intandaro yo kuba byakora impanuka, akaba ari abava mu buzima bwe bukabigenderamo. Nkabona ahubwo njyewe nari nzi ko iyo urekuye kuri vora imodoka ihagarara. Oya, ntabwo imodoka ihagarara. Yego, irakomeza ikagenda. Yego, ubwo ngubwo iyo wageze kuri vora n'amaboko abiri hakurikira iki? Hakurikira twashyizemo vitensi dukuramo feriyamu, bwakurikiye guhaguruka tukagenda. Bahaguruka bate? Wegura kuri amburiyaje gake. Urekuraho gake? Ntabwo urekura, wegura gake. Uregura? Uretse gato. Gake. Yego. Ukarekura feri imodoka ihita igenda. Iyo urekuye yabaye hamanuka igenda. Yego. Twagiye byo pe. Ubundi nyine vora ikidufasha ni ukuyobora. Yego. Turimo tumanuka ubu tugiye kwangana na vitensi ya rivansi tujya inyuma. Rivansi twigira inyuma. Ubwo wagira ngo tureba no mu matorovizeri ngo tukareba ko nta kintu kirimo. Biri gusubira inyuma. Hariya rwose ndi kubona nta kintu kiri iburyo. Ubwo tugiye kwangana na vitensi ya rivansi. Harimo umwana uri nawe ubwo wamubonye? Namubonye ndi kumureba wambaye iniforume. Yego. Ubwo tugiye kwangana na vitensi ya rivansi. Uza puwemoro ugatambika ujyana iburyo ukihunga. Urihunga ukamanura ubwo yagezemo. Yego, ukajya ku kariro ukegura amburiyaje. Ubwo turi kugenda inyuma nyine. Ko mbonye ubaye nk'isubira imbere biba bitewe n'iki? Gusubira imbere ntabwo kaburamo, nibwo buhanga bw'imodoka. Irabikoranye nyine. Ubwo bishatse kuvuga ko ntabwo byikora nyine ako kanya. Oya, byanikora uramutse uyiretse ntuhite ujya ku kariro yakomeza ikamanuka. Nubwo hari muri vitensi ijya uzi ko ari byo irongeye igiye imbere kubera utari uri ku muriro. Ariko nubwo kuri amburiyaje nkajya ku kariro gake imodoka yagiye inyuma. Ubwo njye numvaga ko iteka iyo harimo rivansi imodoka igiye inyuma itayijyana inyuma. Umuyobozi se yaba amaze imodoka yijyana. Ubwo zazagerageza zikajya zitwara zitayikeneye. Hari n'izo numvise zitwara. Izo zitwara ntabwo ndazibona mu Rwanda iwacu, kandi ndabizi ko u Rwanda rwacu rukunda iterambere. Ubwo n'izizana nazo bazazituzanira. Kera numvaga ziriya bita otomatike ziba zikoresha. Oya, ubundi ziba zikoreshwa n'umuyobozi. Ahubwo zoreza imitware ndetse n'iterambere kuko ntabwo byangiza ikirere nka manuweli cyane. Ariko ubundi nazo zikenera umuyobozi. Icyo
ndakeka amasomo umunyeshuri akora ku munsi wa mbere ni aya ngaya tukweretse. Aya ngaya ni umunyeshuri utangira umunsi wa mbere niyo acyura. Aya niyo acyura. Kandi akazanamufasha iminsi yose tuba tuzabana, ndetse niyo bazatwara imodoka. Niyo bazatwara imodoka. Yego. Reka tubashimire cyane Bwana Samu. Yego. Uranyumvira ndakubuze. Usezera abadukurikiye. Yego. Unatanga ka nimero kawe ka telefone ku muntu uhise yikundira Teacher Samu. Mukanya yarananganze ngo ngiye ngo mba ndi naserengo ibintu byo kurigeza ntango biza mwiwanje. Yabanje ntabwo bihaba. Nimba uzi ko ubusanzwe wahoze ukunda abarimu bayiseriye, nakubwira ngo kuba utarahamagara Samu ngo uze wiga imodoka naracikanywe. Wacikanywe. Yabuze umwarimu w'ingenzi. Turabashimiye mbere na mbere kudukurikira. Mwakoze kuduha umwanya wanyu. Yego. Amazina yanjye ni Bizeranye Samuel nk'uko David yabivugaga. Yego. Dukorera ku Gisozi mu ishuri rya Maranatha, ariko tubikora kuri branch ya Welcome, dukorera ku Gisozi. Yego. Kuri site ya Gasabo. Kuri site ya Gasabo. Wadushaka rero azatugana yadusanga ku Gisozi kuri kibanza cya Muzehe. Yego. Niho dukorera neza ukigera kuri Zebra Cross, ni hari ukiva mu ikorosi. Yego. Nimero za telefone? Nimero ya telefone ni 078 078 36 36 35 383. Iyo nimero ko yoroshera? Yororoshye cyane. 36 35 383. Yororoshye cyane. Iwacu ibintu byose byoroshye. Iwacu ibintu byose biba byoroshye. Amasomo bayiruka. N'amasomo bayiruka. Ariko ubundi kugira ngo umuntu ayikuremo perime. Reka duhite dufata nk'umusore rwose w'imyaka nka 25. Wamwigisha igihe kingana iki? Ntabwo ari umusore w'imyaka 25 gusa, niba uri umusaza bakaba bamushinje mwarimu avuze. Yego. Igihe nyine uvuga ati ku munyeshuri wanjye iki gihe yajya mu modoka akitwara tutari kumwe. Umunyeshuri tugatangirana iminsi 30 bihagije kuba ari umukandida yamukizana kandi agacyura perime. Agacyura perime. Ni muri kora rimwe? Muri kora rimwe. Ibintu n'urucabana. Nukuri n'urucabana, ntabwo ari ibintu babeshya. Yego. N'urucabana. Reka tubashimire cyane mwebwe mwari muduteze amatwi n'amaso kuri Rwagakoco Live TV. Ibiganiro byacu byo nakagaruka. Yego, twari turi hariya Igikondo, ubu twageze ku Gisozi. Ibibuga byose dufite gahunda yo kubijagajaga tukabizenguruka, mukabona ibyo mwigishijwe n'umwarimu umwe nibyo n'undi aza agasubiramo. Ngo bishatse kuvuga ko abarimu bigisha ibintu bimwe, tekinike nizo zitandukanye. Turabashimiye cyane rero mwebwe mwari muduteze amaso n'amatwi kuri Rwagakoco Live TV. Ibiganiro byacu byo nakagaruka. See you, a service.